ugasanga abantu umuntu abura icyo aza kubasubiza se isoko muririho mwaratangiye ari abo mwamaze kumvikana meze gute kwerebana isoko ry'ibura bigurisha y'abakuru bakinyi b'imbere mu gihugu rw'abanyarwanda ndetse n'abo batunze turi mu nzira nziza navuga turi mu nzira nziza ishimishije numva ku bwanjye navuga ko igeze almost 75% y'abakenye kandi kubitangaza cyangwa nk'uko kuvuga muri kumurareba mu ekipe y'Uburayi ukuntu bavuga umukinnyi bikarambirana gutegereza ko zasinya ibyo rero numva bitaba iwacu gutegereza cyane umuntu ababwira ibi yageze kuri final stage yo gusayininga muzabona tuzaba invitinga kuko turwa press turwa media yacu yuko uzo mwebwe mwahise mugukanda subscribe kuri N1 TV noneho tubazaniye amakuru ashushe amakuru y'uburyohe murabizi ko ku munsi wejo nibwo ubuyobozi bwa APR bwagiye ahagaragara tuza kumenya ko afande Richard ariwe ubaye chairman w'ikipe ya APR noneho Regis akamubera umwungirije ikiganiro cy'ambere rero twagiranye na Richard waya tugejejeho ibintu bitandukanye atubwira yuko ikipe ya APR iri ku isoko gigura nigurisha kandi ko APR yiteguye kwirukana abakinnyi benshi batari munsi y'abakinnyi 15 ndetse ikazana n'abanyamahanga 5 cyangwa se abanyamahanga 7 ariko ko igihe nikigera izatangira kubamurika ngo yo ntagishaka kugendera ku byo hanze ngo bavuga umukinnyi bakabikarambirana ati oya twebwe twaje kugira ngo tugire icyo duhindura twubake ikipe itsinda twubake ikipe itandukanye na APR mwari muzi mu myaka 10 muri politiki y'abanyarwanda atabanyamahanga bo turi kubagura nibyo kandi biri ku kigero cya 99%. Nkuko rero mwabyumvishe muri ako ka video gato cyane kabanza mwitegure haruri kudutunganyiriza amashusho mu mwanya muto ya kabisa turabahereza video yose yuzuye amakuru rero nta yandi niko ikipe APR FC iri ku isoko gigura nigurisha kandi yiteguye kuzana abakinnyi andi makuru twabagezaho rero mu ikipe ya APR niko Yusef byari biteganyijwe ko kwa kane azaba yageze I Kigali ariko amakuru maze gukurura niko bari kuyobya uburari ahubwo Yusef ejo saa 8 azaba sesekaye he I Kanombe ayo niyo makuru ngize ute mfite kare nababwiye ko Joachim Ojera yamaze kugera mu Rwanda amakuru adufite kuri Joachim Ojera niko yahawe miliyoni 15 z'amafaranga y'u Rwanda akaba agiye gusinyira ikipe ya Rayon Sports mu gihe cy'imyaka 2 noneho akazakinira ino sezo noneho akazakinira muri make ino sezo fazare na fazare retour noneho mu wundi mwaka bakazamugurisha muri Lithuania Rayon Sports ikaba yakorera iki amafaranga akavagarika amafaranga Rayon Sports ndabyemeje iranyemeje kabisa APR ndabyemeje Rayon Sports irayemeje ku kijyanye na Joachim Ojera APR ikureyo amaso hari indi transferi mwari muzi ngo yarabaye transferi ya Ntwari Fiacre transfer ya Ntwari Fiacre ni transfer irimo ibintu by'akavuyo irimo ibintu tutazi ewana ni transfer nta numwe ubizi rero iyo transfer ntabwo yabaye andi makipe ari kugenda akomanga rero murabizi ko Adolphe twababwiye ko ari we ugomba gusohoka muri rayo mu banyeza mu bareyo mbere y'abandi bose ndetse azatangana amani ye gusohoka kuko amasezerano ya Adolphe ararangira mu kwezi kwa 10 rero Rayon Sports uko byagenda kose igomba gushaka umunyezamu yari kuzakanira kuri Sebwato Nicolas ariko Sebwato Nicolas ibyo ntago bishoboka kuko muzehe wa baraza w'ikipe yamukura yavuze ngo miliyoni
icumi ndazigwa wese bwato Nicolas yemwe njanguhemba na miliyoni ndagushakira n'inzu yo kubamo ari kugume muri mukura rero urumva ibya sebwato Nicolas byanze a rero Rayo Sport nababwiye ko iri gukomanga kuri Olivier yari yemeye no kumutangaho buri kimwe cyose ariko Rayo Sport yavuze ati ntago twongera gukora ikosa nk'iryo twakoze yo kuganiriza umukinyi nyuma yaho tukaganiriza iki na Krebe iryo kosa muribuka ko barikoze kuri Ojera baganije Ojera bamaze kuganiriza Ojera baragenda baganiza na Uganda Leveni ariyo kipe Ojera yabagamo nyuma yaho muzi rwa serabyateye babwiye kwizera Olivier yavuze ngo amasezerano mfite azarangirana n'uyu mwaka keretse ni mu nkinisha mu kwezi kwa mbere noneho Rayon Sport yamubwira ngo wowe ubwawe ni udashoboye kugenda ngo uvugane n'ikipe yawe musozanya amasezerano baguhereze rizireta uzudukinire ati twebwe ntabwo tuzongera gukora iki iryo kosa hari kandi makuru mfite niko na APR naye shaka kwizera nde kwizera Olivier Rayon Sport iyo irikwa nka kugura amasezerano yande ya kwizera Olivier Aperi yo iri kuvuga ngo twaza tukavugana na Krebe wo kwizera Olivier girute ukinira tukumvikana amafaranga warangiza ukaza mwiza kuko kwizera Olivier nta muntu n'umuhakana ko kwizera Olivier ari we muzamu wa mbere w'umunyarwanda umuzamu mwiza uri mu gihugu cy'u Rwanda kimenye Eve za ngo ku mwanya wa gatanu turutse kuri kwizera Olivier Ntwari fiakre n'umwana cyane kuri inde kuri kwizera Olivier kuko murabizi na benshi bagiye bitotomba bavuga ngo kubera iki umutoza w'ikipe Amavubi atabanje atahamagaye kwizera Olivier ari gukina kumumena mu by'agaciro mu makipe y'agaciro ariko kwizera Olivier kabisa nayo masezerano gizute yagiranye na Rayon Sport rero ayo masezerano ikipe ya APR ishaka guhereza kwizera Olivier nayo kumubwira ngo wowe genda muri club yawe twebwe tuze tudiringe na club yawe nawe tudiringe nawe ku giti cyawe niturangiza duhereze club amafaranga ndetse nawe tugirute nawe tuguhereze iki tuguhereze amafaranga rero amakuru dufite nayo ntabwo turi kubikonfirima ijana ku ijana ariko rumazi zigize ute ziremewe amugira aho twabonye amakuru tugomba kugira ute kuyabagezaho andi makuru mwibuke neza umunyakameroni witeguye gukinira ikipe ya Rayon Sport nawe byavugwaga ko yaje mu Rwanda ariko amakuru dufite niko ahubwo zahagera iki azahagera mu byo kuwa gatatu aje hano mu Rwanda rero kabisa ni umusore w'umuhanga umusore ukina neza cyane umusore ushaka ibitego ashobora gukina ku icyenda cyangwa agakina ku icumi murumva rero Rayon Sport iri kwiyubaka APR nguko bimaze kuvugwa na chairman wayo APR irimiri yubaka polisi irimiri yubaka polisi niyo tutarumvamo abanyamahanga murumva ko polisi yo ishobora kuba yaragumye kuri gahunda y'iki y'abanyarwa ariko amakuru twa dufite mbere yuko polisi ivuga ngigi APR ivuga ngigi kuzana abanyamahanga twe tutegereje ko igihe APR zasinyisha umunyamahanga umwe polisi nayo igomba guhitigirute igomba guhitibazana kuko polisi ifite amafaranga APR ifite amafaranga andi makuru dufite niko power bet nayo igiye kumena amafaranga miliyoni 350 z'amanyarwanda mu ikipe ya Rayon Sport mwakoze kubana nanjye rero ejo tuzababwira byinshi bigiye bitandukanye Serumogo ari hari icyo yatangaje ndetse Pichu Abedi hari ibyo bavuze bakimara gusinyira Rayon Sport uwo bita Safe Yusef hari byinshi Yusef Rab hari byinshi kabisa hari amakuru menshi tugiye kugera ute mwokabyaramwe
subscribe, like, share kugira ngo mutaje mucikwa n'ibiganiro byiza eno wani bategurira. Mwakoze cyane kubana nanjye ni Ibrada Kabra muze wa kazi ibiganiro nakagaruka.